Muraho neza mwese mukurikira na YouTube channel yanjye ndabasuje imana aho mugisha y'umunsi turakoresha karoti ubwoko butatu bwa pavro igitunguru turakoresha amashu ndetse amashaza amagi umweru twawushyize muri nobo ndetse umuhondo tuwushyira mu muceri umuceri ugomba kuba ukonje cyane turakoresha amavuta dukoreshe black pepper n'urusenda rw'ifu akira n'ikirungo cy'abashinwa utagifite wagisimbuza magi ndetse turakoresha n'urusenda rukiri rubisi rw'icyatsi niyo mukurikirane ko tugiye kubikora mbibutsa ngo niba utarakora subscribe kora subscribe ukore kukazogera kugira ngo buri video izajya isohoka ujye ubasha kuyibona rero nk'uko mubibona ngiye gutangira guteka gusa mbere yo gutangira ngiye kubanza mvange biriya byo nashyize mu muceri wa muhondo ndawuvanga neza nimara kuvanga neza ndahita nshyiramo black pepper na rwa rusenda rw'ifu ubundi ntangire nteke mbibutsa ngo umuceri ugomba kuba ukonje cyane kuko urabizi ubaye ushyushye amajyi ahita amera nk'aho atangiye gutekwa urumva rero ko bitaba bimeze neza hano ngiye gushyiramo black pepper ushyiramo ibirungo bitewe n'umuceri ukungana ndetse nshyizemo na cya kirungo cy'abashinwa utagifite nabwiye ngo wakoresha magi na rwa rusenda narushyizemo ngiye kubivanga neza mbisojeje ngiye gukubita wa mweru nawo ubutunganye uri ku ruhande wundi dutangire ndashyiramo amavuta makeya cyane nashyizemo udupfundikizo dutatu kuko umuceri ntabwo ari mwinshi ubundi nshyizemo karoti ndategereza iminota umwe kuri ibiri ubundi mpite nshyiramo bya birungo byose za pavuro y'icyatsi umuhondo ndetse n'umutuku utazifite ntacyo wakoresha ibitunguru byinshi ndetse na pavuro waba ufite amashu nayo uba ugomba kuba wayakase duto dutoya uyu muceri uko utekana kugira ngo ibiryo biba bihiriye rimwe udakoze amasosi kandi uryoshye cyane nk'uko bimaze gushya nabitetse iminota ibiri kugeza kuri itatu ndabyaruye urabona ukuntu bisa neza cyane ntago niriwe noza ipanu nshyizemo amavuta makeya cyane ufite bata ahangaha niyo wakoresha njye nibagiwe kuyikoresha ariko uyifite byaba akarusho ariyo ukoresheje hano kizemo wa muceri ndagaragura kuva ku minota hafi iminota irindwi cyangwa umunani paka ubona wibara amagi yahiye umuceri wibara nyine gutyo ukuri kuwubona noneho ubundi umaze kumera gutya ndahita nongeramo wa muhondo nawo nongere nsubiremo kwa kundi nanatekaga ugomba kwita ko umuceri utari buze gufatana ugakomeza ukagaragura wamara kumera neza wibaze ugashyiramo ya mashaza ubundi ya mashaza agomba kuba ashyushyemo kuko ntago bitinda kumbabura hano kandi uri gukoresha akariro gakeya hano nashyizemo na bya birungo byose twateguye mbere murabona ko bisa neza cyane wow namaze kubirya ndikundi gukora edit namaze gufata ifunguro ndababwiza ukuri nubikora iwanyu sinzi bazaguhemba kuko bazaba bishimiye inteko yawe hano nongeyemo cya kirungo ariko ushobora gushyiramo magi cyangwa ugashyiramo umunyu ego uri umuceri wacu urahiye ndazimije kuko byahiye mwakoze cyane bye bye murakoze mukoreshe ya see you soon.